ijambo ry'akabiri Imana yaravuze ngo nzakura umuntu hasi mushire hejuru yego narimvuze ngo ijambo ni usemi wa Mungu number 2 izikura hasi kashiza hejuru bisubiye muri ibyo ari byo ngo ikura kucyava ikicazanye niki none se igikongoma ngoma kiba hasi cyangwa kiba hejuru abemeza naje nibagira uki musifuni Mungu wetu kwani ametutendea mema tutamusifu tu aliyetoka aliyetoka wapi okay Ugira mugezo ngo ndahandi igisubizo cyo reba hejuru. Nukuvuga liye toka juu nukomeza kureba hasi. Navuze mu gitondo ngo probleme y'Abanyisiraheli nuko mu isezerano rya kera Mose Imana yamubwiye ngo acurizoka. Ariko ijuru ryohereje Yesu. Yesu yaje wenyine ari igisubizo. Abamurebye bose Barakis. Mu isezerano rya kera ni ugucura iki inzoka ariko mu isezerano rishya ni ukwirebera Yesu wenyine piste subiye muri indirimbo musifuni Mungu wetu kwani ametutendeya mema tutamusifu tu aliyetoka okay. Ntiyavuye Nyamagabe, ntiyavuye muri Congo, ntiyavuye muri South Africa, ntiyavuye hirya no hino. Alitoka wapi? Juu. Muramutse umubwire inkokora, umubwire ngo uburamaso urebe uwavuye hejuru. Agukemurira ibibazo byawe. Nimukomere Imana amashimeshi igira kumesa. Kipofu mmoja Jina lake Baritimayo Siku moja alikuwa Akiketi kando ya njia Kipofu mmoja Jina lake Baritimayo Siku moja alikuwa Akiketi kando ya njia Kipofu mmoja Jina lake Baritimayo Aida tawe Siku moja alikuwa Akiketi kando ya njia Ame msaada Kwa wapitao njia ile Sikia Alisikia Kelele za watu wengi mno Akaambiwa Kwamba ni Yesu anapita Alisikia Kelele za watu wengi mno Akaambiwa Kwamba ni Yesu anapita Kapanza we Woo! Ikiruki zamuri bikaso cyo sama hey alisikia kelele za watu wengine akambiwa kwamba ni Yesu anapita kapaza sauti kwa nguvu sana akisema alisikia kelele za watu wengine akambiwa kwamba ni Yesu anapita Kapaza sauti Kwa nguvu sana kisa Mwana wa Daudi Yesu ni rehemu Mwana wa Daudi Yesu ni rehemu Aleluya Mwana wa Daudi Yesu Mwana wa Daudi Yesu ni rehemu Iyo mundari hirya inzira Tashobora kurambura masungwa rero Hariyo condition ituma gutuma ugira imbaraga zo kurambura amaso. Number 1 ugomba kumva ijwi ryiwaguhamagaye. Number 2 ugomba kuva hirya y'inzira ukinjira mu nzira. Hari indirimbo nahimbye ivuga ngo Yesu alisema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Wa milele Konda senga imana mve hano ninje muri studio bitenze shire kumugaragara Yesu alisema mimi ndimi njia ya kweli na uzima
wa milele. Baba, Baba Mungu tengeneza njia. Baba, Baba Yesu tengeneza njia. Nishazira nukuri nubugingo. Nono yishi ya munzira. Ahura nuwafuya ehe mwishu. Umusu sahura nuwafuya ehe shuru. Kakusagiri kibazu. Ikibazu fite. Urashari hiri ya inziri. Ariko nuva hirya y'inzira, hirya y'inzira mvuga ni mwisi, hirya y'inzira mvuga ni mugushidikanya, hirya y'inzira mvuga ni mukutagira ishurirwa, hirya y'inzira mvuga ni mukutagira iyerekwa, kuko Imana na Yesu Kristo bagirira neza abantu bavuye hirya y'inzira, barangiza bakagira iyerekwa n'ishurirwa. Yesu ajya bavuga ijambo. Nanezerewe Matayo. Ushimwe kukumpaye ya magambo mana. Numva ya magambo. Tega matwe. Ni muzamuri bikaza. Ndanezerewe cyane. Umuntu urahangana akomera Imana amashimisha cyane. Hala! Yesu! Yarazi kapasite cyangwa se urwego rwa Bartimayi. Uyu ni mumbabwira ngo mumurebe, mumure amaso mumurebe. Mwese ko muri aha naje uri aha ngaha. Azi buri muntu urwego rwe. Azi imitekerereze yawe. Azi n'ibyo wibwira. Azi n'ibyo uzabesha. Uwo muntu uretse kumureba, urareba nde wundi. Bende wanyu mubo bahemukiye urimo. Ndetse wari uhanze amaso byarakomeye. Ariko Yesu. Muri muntu wese uranga aramuzi integeke ziwe zose azi n'ibyo yibwira azi no planize bibiri ravuga ngo nakumenye ukiri mu nda ya nyoko utaravuka nasanze wigaragura mwivata ndavuga ngo ubeho nta wundi mwene wanyu wabivuze ngo ubeho nta munyarwanda ushabivuga yavuga uko ashoboye ariko nta munyafurika wabivuga nta n'umuzungu wabivuga Tano musava wabivuga hari umugabo umwe nakuzaniye umunsi ngo ubure amaso umurebe numara kumureba ibikunani yarabikemura ibikugo yarabifungura tangazo linashuka rasmi ni muhesima nishubaye ni muzamure cyane ni muvuge ngo haleluya haleluya ni muvi tangazo ko rimeze abantu ndi batinya ariko abantu ye Abantu bubu ariko abantu bubu sabubu gusa abenige chamo sene abantu baragoranye none nushaka kupfa ku nushana n'umuntu udafite iyereko tukamuseza ruvuga uzahite wigendera imisi yose Bartimayo yabaye hariya hirya inzira nta wundi muyuda wese nta n'undi wo mu bwoko bwabo waje kuha mukura ariko umugabo gusa waje kuha mukura ni Yesu Kristo umva igitangaza abigishwa baramubwira ngo wewe nyamaza acha kelele umugabo arazamuka aravuga ngo amakuru numvise naya ngaya izina rye rifite sandas ngiye kwinjira mu kigiswahili bavuga ngo nitagusa kwenye kitofu chake aravuga ngo mwana wa Daudi Yesu nirehemu nukuvuga ngo ni gute impumyi yahoraga hirya y'inzira yohishurirwa abatari bimuga abarisanse abagaradiwa abadokteri bakananirwa gushurirwa ariko umutipe yamavuga ngo naye alisiti kupaza sauti yake naye hakujali jinsi walivyo mukemea naye alisiti Alizidi, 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 ya, Alizidi, kupanza sauti, Alizidi, Alizidi. Ni musamu ni mikasa, sama, hey, abantu bazaza kuchechekesha, abantu bazaza fuga, ariko tumbira Yesu wenyine, ubura amaso ugire ute, urebe. Hari umuntu wawe numva ngo akomere Imana amashimeshe cyane. Tangazo rasmi. Itangazo ryihutirwaho.
abantu bazakugora kuko ndi batangiye none buri muntu wese agera capacity agera n'urwego rwe kwa turi twese harabise barangiza muri science abandi mu mategeko kandi bizo byose bifite inyungu ariko reka nkubwire twese ntawogera science kiye Yesu twese tuza twashika tukakubita amakuru naye ngaya nuwo mugabo utasa witanga umuntu ngo amubwire ngo uvuye urajya ariko abantu bazabivuga mu rurimi wumva n'urundi tumva kandi nibashaka kugera ngo bakusimise mu mvugo zabo ashobora kuvuga ngo basebo iki sajye kino naye tuyogere mu rurimi rofe naye tagenda kutegera naye ijuru rikagera gute rikaba ariko rekureba uwo musajye none naye rebika kitambura tikisajya naye tikiri n'amagezi tikiri n'amagezi nete kifanaga na tecyasoma ariko ijuru rikavuga ngo ni umusomi ono umwana wange ono yasoma abatumva ikiganda mwihangane nimugera mutyo sukuma sukuma umuriro uratse no kurukima nimugera mugera mutyo nimuzama sama haleluya haleluya mbageze kuri Yesu niwe ubura amaso ukagera kuri Yesu ukava hirya y'inzira ukagera Yesu Yesu aza kukubaza urashaka iki urashaka iki urashaka iki urashaka iki sukuma urashaka iki muri kicumweru ninde wakubwiye ngo urashaka iki hari wabikubwiye tawe kandi harimo abashara bawe harimo banyokorome ariko ndawakubwiye ngo urashaka iki ndawakubwiye ngo urashaka iki ariko kuzanira itangazo ubura amaso urebe naye alizidi kupaza sauti yake naye alizidi kupaza sauti yake naye akujali jinsi walivyomkemea naye alizidi kupaza sauti yake naye akujali jinsi walivyomkemea mwana wa Daudi Yesu ni rehemu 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 Sungu imisi karanezeza Kondi wafata nkava kasi mwe bishop akakurekura ukaza tukamarana nk'ukwezi kumwe ugatraininga abantu turanye nabo hariya mu Buganda intoki zabo ntiziragororoka neza sinzi ukuntu bazakwesha mwana wa Daudi Yesu ni rehemu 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 Danasarawa ayiwa ikintu cyanyeganyeje Yesu n'ibindi girutse vuga ngo bibiri icyambere no kumenya sandase ya Yesu ko ari uwo mu bwoko bwande bwa Dawidi sasa Yesu akasema ni nani huyu ambaye ameingia kwenye kitofu changu na ajue kwenye wamenikatia kitofu sasa hapa nikinyamaza ina maana mbingu hazikunituma kwenye mission mumba bariki Kiswahili chawe chichi sinzi mpamfu ariko ni mnagikunde umusuzagara Nairobi ukagera Tanzania hii itakusaidia ndazamutse mu jambo icyakabiri nuko yabonye agaciro ko umuntu wemeye kuva mu byise akamusanga iteka ryose iyo umuntu avuye mu byise agasanga Yesu Yesu azanezerwa kuruta abantu bamusanze imbere nimugira mu cyo yasize 99 aja gushaka yageze gute yasimi amakuru ya Zakayo ibintu bitanu byiwe nimuheze Imana icyubahiro ndarangiriza kuri Yoshua nimuzamure cyane Yesu naramutangaye njewe ndatangara Matayo mukubaka ministere yiwe ni umuntu ufite strategy ikomeye cyane yakoze mukubaka ministere yamagara mu nzego zose aramanuka mu bandu baborozi arababwira ngo nimunkurikire ati aba ngabo bazamenya ukuntu tuzafatikanya mukubwira aborozi aramanuka no kuri frontiere nimba hari ahantu hagoye gukora ni kuri border asangaho baza kaya batipe
bari bamenyera ibintu bijanye n'ifaranga arabwira ngo Petit na wewe kuja kandi muri ministere ya Yesu yarafite uruhago rukomeye nurunda abantu batari basi niyo umuntu wa mbere ugira uruhago cyangwa si kigega cyo mwifi ikigega cyo mu mafi Yesu hagira mu kigega umunsi umwe bamusaba umusoro abwira Petro ti Petit wowe nimekutosha kwenye bahari none ndayandi makuru ufite manuka kuko ifi ya mbere reka kubwira yashatse kuvuga iki Yesu niwe wa mbere aramubwira ngo ukore urufi rumwe ari ukura mu iki mo taxi ikigera kabiri niyo mpamvu Mose yakoze erere yaramubwiye ngo akubite ku rutare rimwe ngo arangiza kubita kabiri Yesu ndabangikanwa n'undi muntu ni wenyine giti ari hagishe nutwara aba Yesu babiri tuzaba wubuye amasongo urebe ntangarije umuntu wese uri ahangaha ngo yubura amasagira te arebe Yesu numureba nitwa Matayo aho yanguye n'iju hasi nibutse ubuhamya uyu munsi wa none ni muheze Imana icubahiro mubishimana yankore nzankunda kuvuga ibyanshi kuko kuvuga ibyo abandi nabyo hari giye bavuga ngo nawe yarakabije ariko kuvuga ibyo amatayo Imana yankore nta kibazo numva birimo ni muheze Imana icubahiro ni muvuge ngo haleluya umunsi umwe nazi ikintu bibiliya nasomye iravuga ngo umuntu udakora ntakarye iyo umuntu yubuye amaso akareba azakora bibiliya iravuga ngo nitabariki imikono inayifanya nini inayifanya kazi nzaha umugisha umuntu ugirute umuntu ukora so umuntu udakora nta network ufitanye n'Imana kandi no mu baturage uzaza nyine ndamuvana mu muryango none kuvuga ngo uzaza nyine ndamuvana mu muryango no kumana ayo maboko yawe atara utakoze n'impanuka ukabuye afite yombi genda ukore aho nutanumva je ko ndabivuga none undangise genda gukaba amafaranga kaba amafaranga ninjira ahantu mu isoko twageraga ku muhanda ahantu hitwa Mugweba ngura amaveri 88 y'umunyu umunyu kwanga ko nosuzugurwa kwanga ko totunga amafaranga ariko reka nkubwire buri muntu wasanga afite inyenyeri yiwe hari abafite inyenyeri z'ubucuruzi hari n'abafite inyenyeri zo gutanga za seminari hari n'abafite inyenyeri zo guheza abandi amahugurwa hari n'abafite inyenyeri zo kugira ngo abandi babateze imbere turuzi iki kintu Bishop yakoze kuvuga ngo Elshaddai no kuvuga ngo ijuru ryanditse horse nani four square na Elshaddai n'abandi bose abanyarwanda nabera bari hanze bakoze iki gikorwa ni igikorwa gikomeye kiza gikora umuntu utarubuye amaso ngo arebe hejuru ngo ndangize kwageraga kandi kamwe twa babohaga bakitaga ngo ni agakinda ngashira hano amaveri 80 nihamba nishira hanga imyumba titetse n'ibishimbo nuko cyo gihe hari akiri anamata nuko kubitamo akabido gatoya na mamanuka ahandi ugenda umunsi wose kuva saa 10 z'ijoro 4 ugashika kandi mu ijoro igakenke cyangwa se hariya kuri karongi no ndashika hari kuwa mbere kuwa kabiri ndaruhuka kuwa gatatu muvi gitangaza ndema mu isoko yitwa mu bidego kuwa gatatu ngo ndangize kuryinjiramo mu bantu bazi kuvuga gutyo no gukorera publicite kuri market yawe abantu bose bakaza ndawosiga nubu hari wona ikoreye ejo bundi yaranambitse none kandi mamubona ko mberewe kuruka imana n'abantu aba umwe nani yiwe kuri iri nani byiteza mbere yitwa Fura nuko yitwa Fura nuko nguko no mugende mukande kuri ibyo niwe wa mbere mwabonye inyana nani nambaye mu gitondo niwe wakanze ku gipesu ya mama nuka nijuru n'amataya aratwambika nuko aba bantu umuntu wese uranga uzi kwambara neza barimo mwene data Alexi nawe nabonye wambaye neza Alexi nakubonye wambaye neza uwo abo bantu ko ari babiri undi ni yitwa Jojo n'izina rigufi ariko Jojo nyine ni Jojo nyine Fura fashion uwo abo bantu ko ari atangaye nazoheresha umugore wa niba hari umuntu ukunda amafoto ku isi ni we ubanza akaba ari uheruka ni umugore waje ni wo wambere uzi ukuntu yambwiye ngo mbashimire ko mwafashe neza ko mwanambitse uzi ko nazanye imyenda yuzuye igikapu nazanye ibikapu bibiri n'ubu nambaye gusa amakositime abiri
kandi mu gikapu harimo amakostime nk'atanu ariko pi aricaye gusijura ukora akomeza kumanuka reka nkubwire nubura amaso ijuru rizagira gute rizakora mu bigega nimusamura ibiganza mwakomera imana amashimeshe nari mu buhamya no mu bidago mu isoko ya gatatu ndavuga igiswahili ndavuga imvugo zose habe n'ikirahuri kimwe cyo kugurisha mu isoko ninjira mu isoko ya kane yo kwa Rutaganda ndagenda ngerageza gusuruza habe n'iveri abandi bose twazanye bibaye gute ntamahi ndabwira namwe mundebere bali makapi yote yatatupa moto ni rafiki utakuwa wapi kimuve kuri Zakayo ndacari kuri Zakayo ndamusha kimumuve ariko ndacari mu buhamya mwama muguma kuri Zakayo mbabwira Zakayo ibintu bingahe ibintu bitanu ni muheze mari cyubahiro sama eh sama ya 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 sama ya eh umfe hari isoko iba mu minembo ya mbere ni mu gatanu mu mateko nayo habe n'ikirahuri kimwe ndazamuka no mu isoko yo kuwa mbere ndavuga ibisi byanje namanishiriga kenke peza abaturage ba munyu kandi uko naje nakabyiki ifaranga none natekereza se nzasubire mfate wa munyu umanukane kandi na mukoko nike mu rusuku kuke mutambara naya mibande yose natwa dusozi babone kandi mu bibogobogo ndaserutse mu rugo na wa munyu reka mfeze abaturage no Yesu hari irembo ryaje yangeneye hari abantu bari aha ngaha batabamenye amarembo yabo nimugaruke mu marembo mubura amaso murebe muje mu byanyu imana ibahindurira amateka nimuzamure ibikasi ukipatwa na shida ndugu wala magonjwa hata kupungukiwa fedha hayo yote ni kwa muda tu ni lazima ujipe moyo yo umwamini Mungu wako anaweza kukufanikisha anafanya njia pasipokuwa na njia anafanya njia pasipokuwa na njia ibankureka zungu ibankureka muri rwatsi no namani njira mu bisambo ntangira gushaka kazi dorare zitanu gate mu murima ko kuvano niriye fo kwa bishop kugira ngo ndebe kunoja kushuri deni no gutaha mu rugo ndi umugabo uko mfite pendeze ni uraho nga amaze kuvuka no ngatekereze pendeze nasize n'umudamu nimara guseruka uyu munyu ndabaserukaho gute buryo umuntu ukunda urugo rwiwe aba yarubuye amaso umuntu we mukiri urugo rwiwe uri gito nyine tukurekeye aho ngaho nta yindi komantere uri yizi wenyine hari umuntu azagenda akajya muri restaurant kuwa mbere kuwa kabiri muri restaurant kuwa gatatu muri restaurant kuwa kabiri muri restaurant kuwa kane muri restaurant kuwa gatanu muri restaurant aho uzurya muri restaurant uja wumva gute abandi ndibasige bije yo mu rugo amen ashimwe data mu ijuru umwe hateguye neza nubwo umuntu yari kumanuka hari tapi niyo ya mbere nimukomere imana amashebeshe iki zinkweto nshasha n'undi muntu nawe aje wayinguriye hariya ya masori kibabi cy'idolari ijana arambwira ngo ngwino kujana utore inkweto namanye utore inyetari ya mbere nigeze kwambara simerikwire reka ngaruke hano nimuheze imana icyubahiro no ngo ndangize ndatema mbona amafaranga yayandi y'abandi ngo ndangize mbona niyo userukira mu rugo namataha ngo nshike mu rugo ntangira gukora busheri nzi kubaga inka yose gutyeje inka icyo ndakize turuzi inka turabaga inka busheri ndahomba mbivamo ndahindura nja mu ihene ndahomba mbivamo
Naho umunsi umwe haza umuhanuzi witwa Karigenzi, ni umugabo w'umuhanuzi, yamambwira ngo ibyo wagiyemo byose si ibyawe. Imana yambwiye ngo ugende ukorera Imana, izaguhindurira amateka kandi uzagenda mu bihugu by'amahanga. Imana iwe umugisha Karigenzi n'umuryango we. Ntabwo wasize ibyawe, wahoye ugenda mu bindi bikabije kubereye ikibazo. N'ubu hari umusore wari ninje neza muri Eshedayi, niko woreka bino bintu, nta muntu wokuramutsa uretse ibi bintu. Umuntu azaririmba ukabona n'umusatsi kera wanezerewe. Hari umuntu ukora ibishiwe Imana yamushizemo ukabona biramubereye. Mbatangarije muri uyu mugoroba, nimba mushaka kuberwa mujyanye umuhaye mukora, nimurabe Yesu wenyine mumutumbire arakora igita. Nimuzamure ibiganza zama hey hey. Ariko ahantu nagiriye umugisha, aha ahantu nagiriye umugisha, dusanzwe twagirira umugisha ariko iyi season nagiriye umugisha. Nimuheze Imana icyubahiro no kuri kose ku mwijuru, nagiriye umugisha. Ntimubizi kwa tuzano gusitwese twese bakantumira imodoka. None ubu mfite tike ya ale tu y'indege. Ndabizi kutonezerwa ntuzi sikisi birimo jewe ndabizi. Anvio. Nimugera muri Imana ibahe umugisha, muzashe mugena mu ndege mwese mu izina rya Yesu. Nimumve muri ubwo butayu, nanga kumva ngo mpite ninjira mu gusenga haraka. None umuhanuzi aritahi namamanuka kandi gushaka akazi. Umugabo umwe ntavuze izina, bene wabo bari umungumu, ampuruzitiro ngo inkoko ntiboneho yinjira. Hari umuntu wari wazitirira inkoko kuva yavuka. Ukipatwa na shida ndugu wala makonjwa, iwe kupungukiwa pesa, hayo yote ni kwa muda tu, ni lazima ujipe moyo. Umwamini Mungu wako anaweza kukufanikisha, anafanya njia pasipokuwa na njia. Ngazitira ndarangiza akasanga aryamye mu gitanda ngo ntamahi, kandi uko ufite umugore narakoye ndadeni tugira kwa data bukwe, kandi mfite n'umwe ngo ntamahi, ngo inkoko zaciye mu ruzitiro ngo ko zirona ibigori. Wari waruzitira, ndubura amaso ndareba nama ngaruka. Twamaze dutangira amasengesho tukaza tujya ku ishuri tugataha mu butayu, nubura amaso ndeba Yesu. None ibyo Yesu yakoze hayi, nimukomere Imana amashimeshi. Ibyo wakoze Yesu birahebuje cyane, waneretse kunyita kandi Imana kutasigaye. Ibyo wakoze Yesu birahebuje cyane, Hallelujah! Ibyo wakoze Yesu.
Yesu ni Oh birahebuje cyane Abuka abuka turi Ibyo wakoze Yesu Birahebuje cyane Birahebuje cyane Wanaretse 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 kunyitaho Kandi mana we Kandi utasigaje nige Ibyo wakoze mami Ibyo wakoze Yesu Sisi ni bari ya sisi ni bari mubarwaye ariko numvise ko kwari kintu haleluya haleluya da kwifuza mwami kwinumbere ukugapo da kwifuza mwami kwinumbere ukugapo ni wawa wanyine iwo wenyine Hallelujah! Hallelujah! Da, yeah! Da, qui fusa ngami, qui nube ugu kapo. Niwa wa njine, niwa we njine. Uzima kange kose. Yame, mureke tutunga mama kuhesuru. Abada fitu tuzi tutanga za Hallelujah zitatu. Imana ibaheze tuzi mu izina rya Yesu Kristo nimuzamure haleluya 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 nimureka bicara nitasimama imara imara daima we nitasimama yo imara daima uitwa kwa Samueli mwana wa Elukana Kulitokana na mama yake Ana. Mama Ana alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto. Mama Ana alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto. Maombi ya imani, maombi Mungu anaya. Woo! Zakayo. Vuga ngo Zakayo. Zakayo. Ibintu bitanu cyambe yarimenye indwara mbiri kwise ni umuntu kutimenye abakomeye bose bamenye kote foro yabo bamenye na kote feble yabo ubusima bwa kugera ngo bukire uzumenye aho bikirira uzamenye naho biki bipfira none nubakomeye cyo kintu uzakomeza witwe runaka kandi nda muntu uzaza kugusaba inama n'ukuvuga ngo kuvuka uwa mbere siko gusubizwa Iyo bije kuvuga ngo nugusubizwa Eshimayeli aba yaragize 6 ariko kubera kuko Imana yavuze kuri 6 ya Ibrahimu nguzava munda yawe na mimi nitamubariki Isaka ngwase uwavuse mbere ni Ishimayeli ariko Ibrahimu ngo abyare Isaka Isaka fata inkingi reka ngubwire gukura si uburebure gukura si bivakanwa gukura no kumenya aho bitira ukamenya naho byukirira Ahandi bikirira kuba Kristo bikirira kukurambura maso ukayahanga Imana ni muhanga Imana maso izabakura gucavu ibicazanye nibikomangoma reka nkubwire hari abagabo benshi kandi biragoye nimbivuga ati museke n'abadamu benshi mwagize umugisha ukumanuka mu mugi je wasimbisha nigeze kurara ku gitanda cy'amahango kibiti kiraraho ariko narakuze kandi ngo ndangize gukura n'ubu mfite ubwenge n'ubu konda kora ngakorera umuryango wanje ngakorera nitorero nyoboye imidugudu itanu paruwase irimo abantu 108 numva nono ntamahizi wo mubibogobogo nono ngunguha imana impaya abo bantu ngo bayobore kandi harimo abadokteri harimo abalisansie jenise secondaire gusa tekereza ico kintu numara no gishira mu gakiri lunga panda kosila passe ndanezerwe ibi nibyo zanibuka cyo ni chambere yari imenye ni wimenye
uzakiza ubuzima bwawe niwimenya uzakiza no muryango mbabarire gira sante nziza ishakabiri shazakayo nuko yamenye ko ari mugufi ngo arangize yurira kugite ndaga kubwire nubwo yuriye kugite ashaka gusa nkaho arengeye Yesu kwari kugira ngo Imana yerekane ko manuka kuko nubundi singusubiriza hejuru ndagusubiza wamanutse Yesu kuko ari hejuru arasubiza Zakayo yamanutse nuko uvuga ngo Zakayo yaramaze kurira Imana ibona ibitekerezo bye Imana iji kubona no mu mutima ibyo utekereza ikaza gutanga finansema ntiyo kusubiza ukiri hejuru izisubiza uri hasi yarangiza isi kabona kukubona timwabyumvise ni neno la hekima aramubwira ngo manuka uyu munsi ndatahi wawe nuko uvuga ngo yagiye kumusubiriza mu nzu bigaragara ariko Zakayo amaze gukora igikorwa cya gatatu cyo kwatura akatubu zandi baada ya kutubu zandi Yesu akawa ametamuka sasa neno nuko uvuga icyabayeho habaye mu kiganiro no guseka nimuvu ibindi bintu bibiri bisigaye kuri Zakayo nimuheze Imana ishubahiro mwokomera Imana amashe nuko Zakayo yavuze ngo abonagiriye nabi zoza nkuba nuko uvuga ngo narababwiye ngo Imana ni imibare intumwa 12 Isiraheli bavuye mu butayu Farao yarababwiye ngo musige bimwe baramubwira ngo mubari w'Imana nda bintu biza bisigara iyo watumbiriye ukareba Imana tuzusiga imbaraga zawe tuzusiga ubwenge bwawe tuzusiga ishurirwa ryawe tuzusiga igihugu cyawe tuzusiga n'umuryango nubona umuntu ufite ubwenge yararebye Imana ariko agasiga abana be agasiga nabo bavukana agasiga n'igihugu cye uwo muntu afite abadayimoni bakuze apana babandi bazababwejagura ngo turagiye kuko abadayimoni ni igitangaza umuntu yamaze kureba Yesu agira ubwenge yarangiza akiyubaka akiyubaka n'umuryango wabo akubaka n'igihugu igihe bazaguhamagara kuja kubaka ibindi bihugu uzaba watangiriye iwanyu Revera kado hari ibintu nibutse Imana yadukoreye nimugere mu cyo Amen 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 nibutse patari mu yakaki wagiraga yikirepe ndayibutse ndayibutse twageraga amapataro abagabo biri bushora mu maguru kandi akene dushimira nabantu bakomeje kwiga bakazana size nziza iyo twamenye umuntu wahishuriwe iki kintu kugomba kugira igiterane tugakora amaturo tukamuhereza kuri mobile money yiwe cyangwa no kuri konti kuko umuntu nakurusha ikintu uzagenda umusanga mwezi tu kuko muri mwese hano ndawikomeje mwaciye mu mashuri ari abaprofeseri babigishije namwe kumurigisha abandi nabana abantu kubarika ibi bintu mbahaye ntabwo mwabivukanye niki cumwero ndimo bitekereje iyo haja kuba mu ishuri kuri kaminuza bari kumpemba amafaranga ariko kubera natumbiriye Yesu nabibahaye kubwo ubundo nimukomera Imana amashimenshi cyane iyo patara wawa turasirimba muri afrikani uzi mundu kuroba twanga dusirimba muri afrikani ukaroba ishati ni patara karoba n'amasogesa karoba uwo munsi turataha ngo tumare gushika mu rugo twari ibishimbo ndibuka turangise bishimbo nibyo twariye kandi kubera kurya ibishimbo cyane gutinda mu butayo hari imboga zimwe nyine umuntu aba yaratinzeho wabona barazizanye tuvuge kuko no ugashaka ko kwireza inyanza ukavuga teme mumbabarire ko numva mpase naho imboga wahuye nazo zakugizeho ingaruka uko hari abantu benshi hano maestoma yagize ikerere ariko ashimwe data wo mu ijuru ukomeza kutuvura nawe nimukomere Imana amashimeshe Zakayo we ayi kubuhamya ndaburangije icyo gituma nzabwira muri amu wacu hano uyu mugabo uzumufata neza nukuri jumbe cyane ndabivuze kuko mu bantu bagonze ijuru urimo ukuba mu kanwa k'Imana nimuba ndabivuga ubyumve cyane nimba utarabitekereza nushaka kutangira kugenda wandika igitabo ndabizi ko wise mufatikanye muzandika igitabo kizagurwa
cy'ubuzima bwe n'ubwawe. Ubunabwiye umugore mu mwaka utaha ishuri rimaze guhagarara neza, tuzandika igitabo kandi muzaza mu kigure. Bamwe ko baramavuga ngo azahera he, wewe wahereye. Mwese abanditse ibitabo, ninde utaragiye kwifashisha ku wundi? Nazamura ikiganza utaragiye kwifashisha ku wundi. None se mfite umudamu wize, kagira n'abakristu bize, none se kwandika igitabo kurumva bigoye? Tumia akili yako vizuri na ujue linalokupasa. Macho, hatua kumi. Songa mbele, simama kiume, jipange sawa sawa. Ngiye gutanga haleluya ikugarura usubire mu gutumbira Yesu ubwenge ufite. Imana yongera ibwongere, tuva mu bwiza tukinjira no mu bundi, tuva mu mbaraga tukinjira no mu zindi. Dutangira gucururiza hano mu Rwanda, bwacya tukaje Italia, twava Italia tukaja Dubai, twava Dubai tukaja. Reka nkubwire, uri uw'agaciro, uri umunyabwenge, gusa icyo ubuze hari igihe wigeze gutumbira Yesu. Ubu urimo gutumbira abantu, kandi abantu ntacyo bazakumarira. Banza utumbire Yesu, Yesu azaguhuza n'abantu. Kuba mpagaze hano nuko natumbiriye Yesu. None rubanda rw'abakristu, abanyabwenge muri aha ngaha, ijuru ryabampaye kugira ngo mbaheshe ubu butunzi. Nimba mubwakiriye, nimukomere Imana amashyi menshi cyane. Cya gatanu cya Zakayo, yubaka sosiyale mu gihugu. Avuye mu magambo yo kumwita ngo ni umujura, yama yubaka iki sosiyale? Aja muri minisiteri sosiyale, sosiyale ayinjiyemo. Abantu bamurebera muri pase, yatugiriraga nabi basanga nimugire ntumugira neza. Hari ibyo ufite ubuze guhishurirwa, ariko mu banyabwenge baraha ni mwebwe. Ibindi mumbabwira ni ijuru rya bintu kugira ngo mbibabwire, ni mubyumva mugiye gukomera. Kandi abantu bazoza bava mu hirya no mu bihugu baze kureba abanyarwanda n'abanyarwandakazi, nibarangiza bavuge ngo se ubwenge mwabukuye, muzamubabwira ngo ni Yesu wagize gute, wagize neza. Ari abemera ko Yesu yagize neza, bamukobera amashyi menshi. Hayalalo mese andalaya sangalalo mumiralo metando hayigangalalo baya. Umugabo witwa Yoshua ndarangije, umunyeshuri wa Mose. Ibintu 18 bya Yoshua, reka nivugire bitatu ndangize. Singiriza bishopo kugira ngo atire konkirizyo. Nimugera mutyo, umukobwa uraho utarashaka Imana iguheze umugabo mwiza, umuntu ushaka gucuruza Imana ikuzamure mu bukungu, umuntu ushaka kubona visa, genda usange umugabo wawe n'umugore wawe mu izina rya Yesu. Nimushake mureke gukoma amashyi ijuru uko riravuga, ni ukuri kose ko mu ijuru. Umuntu wahombye uraho ashyitse ku kibaho, twarataramanye agaza aducumbira i Kamembe kwa pasiteri muyoboke, agacumba akahagarara n'umuvuri hayiko uri nawe yigeze kugira retare z'abana. Turamusengera. Ubu mfite bangahe? Vuga ngo batanu. Yigeze kuba uriya yamatwegera gusa afungura pasiwadi, inyenyeri gusifura kiragwa kama tumubona gusa haza nizo kurya. He, twese nawe iwe nyamwana pe dukubita gutya umunsi umwe. Imana iravuga ngo abana bazuzura mu wabo. None afite bangahe? Batanu. Reka nkubwire, hari ibyo ushoboye, hari ibyo udashoboye, ariko nutumbira Yesu, nunanirwa tumbira ab'Imana yahaye kwitumbira, Imana izisubiza. Yoshua, ibintu bitatu ndangize, cyari kije kuko nkubonye ma inyenyeri yawe yanzumize, bituma mvuga ayo magambo. Reka mvugire ijambo. Abana bawe bose nibubaka, ntiyakagira umuntu uzabura abana. Abana bawe nibaje ku mashuri bazaza baba ba mbere kugeza barangije. Kwagabyashe Imana ikuzamure mu ntera, uzaba umucuruzi ukomeye, n'abana bawe bazaba abanyamafaranga bakomeye. Tuyakomye si ibyawe nyine, n'iby'ijuru ryamanuye. Reka ndangize. Icya kabiri cya Yoshua ni uko Yoshua yamenye kudatindigira ugari aja kwiherera.
abantu benshi bari mu gutinda igirugari igirugari ni munyeru igihugu igirugari imana izihagarara ariko Yesu aravuga ngo hata kama nimewasiri igirugari siweze kubaki hapa wakajipeleka mahali ngo aje gusenga ijuru ngo ribone kuko afite umushinga wo gukomeza kwitumbira katuma agano la kale malaika wa Bwana mareka witeka ngo aramanuka ngo akimubonekera ngo aramubwira amili wa jeshi wa mbinguni Yoshua ngo ahita yubura amaso ngo aramubaza ngo se uri uwo mubacu cyangwa uri uwo mubaza umugabo watumbiriye azina kubaza azina kureba ibitagenda nibigenda ngo kirangiza gukora icyo gikorwa aramubwira ngo jenona kandi ndi umugabe wiki w'ingabo za hehe zo mu ijuru ndagutangarisha hari umuntu ugiye kuza hano nonaha yaje araza n'umuwawe icyari kibazo kuri wewe araje kugikemura kandi cyakubwira ugire gute ugikore icyakubwira ugire ute ugikore Yoshua kamuliza icyambo rya gatatu kwariki aramubwira ngo kwetura inkweto kuko ahugeze nahera hahera Mungu alinena naye Musa icyo kiyato ukivu arangije kwihana yama mubwira ngo ndi kumwe nawe bakubita Yeriko baratsinda hari bimese imbere ka Yeriko ariko Uwiteka yavuze ngo ubura amaso urebe Imana iragutabara kandi kugire neza nimwakire ijambo ry'Imana mwarakoze kudutumira mwarakoze kutwakira mwarakoze kuducumbikira mwarakoze kutugaburira neza mwarakoze kutwambika mwarakoze kudushigikira nabivuga se kabirangiza baba bishopo nashukuru sana ninasema asante na mbingu zako ziwe mbingu zetu amen.